Muganga yinjiye mu bitaro yihuta nyuma yo guhamagarwa kugira ngo akore operasiyo yihutirwa. Yasubije telefone vuba, ahindura imyenda, maze yerekeza aho umurwayi ari. Amaze kuhagera, yasanze se w'umurwayi agendagenda mu cyumba ategereje muganga. Akimubona, se w'umwana yaramurakariye cyane, aramubwira ati: "Kuki watinze kuza? Uzi ko ubuzima bw'umwana wanjye buri mu kaga? Ese nta mutima w'ubumuntu ugira?" Umuganga yamusabye imbabazi agira ati: "Mbabarira, sinarindi ku bitaro, ariko nagize vuba uko nshoboye kugira ngo nze. None ndagusabye tuza kugira ngo nkore akazi kanjye neza." Se w'umwana yahise amubwira ati: "Gutuza? None se yaba ari umwana wawe uri muri iki cyumba, wari gutuza? Iyo apfa wari gukora iki?" Se w'umwana yararakaye cyane. Muganga aramusekera, aramubwira ati: "Iyo aza gupfa nari kwemera nk'uko Yobu yabivuze mu gitabo gitagatifu ati: 'Twavuye mu mukungugu kandi tuzawusubiramo.'" Arakomeza aramubwira ati: "Abaganga ntibashobora kongera igihe cy'ubuzima bw'umuntu," ati: "ahubwo jya gusengera umwana wawe, natwe turakora uko dushoboye ku bw'ubuntu bw'Imana." Se w'umwana yahise aseka cyane, abwira muganga ati: "Gutanga inama iyo udafite ikibazo biroroshye cyane." Se w'umwana yarasohotse, muganga atangira gukora operasiyo. Operasiyo yamaze amasaha menshi, hanyuma umuganga asohoka aseka. Asohoka avuga ati: "Urakoze Mana, umwana wawe ararokotse." Umuganga nta gihe yatakaje ku bitaro, kuko yahise yiruka yisubirira aho yari avuye. Nuko wa mugabo aravuga ati: "Ariko uriya muganga ariyemera cyane. Kubera ko atigeze ategereza ngo mubaze uko umwana wanjye ameze?" Umuforomokazi wari uri aho, amarira yamwuzuye mu maso, aramusubiza ati: "Umwana we yapfuye ejo hashize kubera impanuka y'imodoka. Yari mu muhango wo kumushyingura ubwo twamuhamagaraga ngo aze kubaga umwana wawe. Ubu amaze kumurokora, arihuse kugira ngo asubire gushyingura umwana we." Dukwiye kwihanganirana no kugira impuhwe, kuko tutazi ibibazo buri wese ahura nabyo. Ese iyi nkuru yakugiriye akamaro? Kora like, ukore share, utange igitekerezo cyawe muri comment.